Jya mureka abagabo manika. Tubikemure nk'abagabo bro. Ko mwana uje wumva ko imbaraga uzifite bro. Uza saba saba. Ukumva bubi utazazana saba saba. Nta mikino zibaga ziri hano. Utazazana saba saba. Utazazana saba saba. Tubivuge. Reka nkwereke rero. Ntabwo wanterwa n'ubwo dukinana muri team imwe, ntabwo wanterwa ubwoba bwo. Umva nkubwire. Sibyo. Icyo nakubwira cyo ni kimwe. Nta bihanga bibiri mu nkono imwe. Ahubwo biragaragara ko wo muri team ufite ikindi kintu kikugenza. Iki kingenza. Ubushurashuzi ufite. Ubushurashuzi ko buri wese agize gute? Abufite. Ubushurashuzi bihuriye. Sibyo? Bihuriye. Ibintu by'uburaya bwawe uzana muri team hano ntabwo ibyo nje mbirimo. Sibyo? Twaje tujye gushutinga tujye guhuriza hamwe muri team. Sibyo? Wizana ibintu by'uburaya byo kuvuga ngo ndamujanye we. Najanye ndese. Nta mugore nakwaze ico nicambere. Nta mafaranga nkurimo. Ikintu kiduhuje ni team yonyine. Ngo nta mugore wagize ute? Abana aho ubugore ki? Sabreka nkubwire mwana. Ibi bintu ugiye gutuma mbivuga. Ngo se vuga utantunga intoki bro. Tutabishwane. Ibi bintu ugiye kubivuga. Nyine vuga utantunga intoki tutabishwane. Ntabwo utunze intoki isura iki mana. Uri iki ubundi? Reka nkwerekereho rwubika mu mwanya wanjye. Twarahuye turi guseka ndamwitimo ntabwo nizanye. Nsa naho rimwe mwanzanye muri makeya. Uko waje cyangwa ntabwo ibyo bindeba. Hano bireba hano. Ahubwo icyo mpfa nawe ni kimwe. Dufitanye ikibazo ntacyo dufitanye. Aho ko mubagarira icyo mupfa. No guhera uyu munsi. Jene nabishaka domo sinzongera guhura nawe muri senima. Umva bro, ntaribi. Reka dutandukane nk'abagabo, sibyo? Tugabanye umunwa nimba uri kumva imbaraga zo kuba twabisoza neza ruzungu. Tubikore. Urukumva uri umusore mbese. Ibiki? Wabyimbye amatwi urukumva urimo neza. Nakubwiye ngo tubikore nk'abagabo. Urukumva urimo neza. Tubikore nk'abagabo. Ubundi ibintu urimo neza mwana. Ako rwubuze byari byo buri. Ibaze abantu babiri bakurwana yo gupfa isutiye koko. Ese mwana hano kamenyere ubu. Yege nabakizaga. Urukumva urimo neza. Nta mikino ziba zirimo. Nta mikino ziba zirimo buriya utajya uramenyera umuntu buriya. Utagazana ikibazo buriya wowe. Utazazana ibintu by'ibibazo. Tubikemure nk'abagabo. Tubikemure nta leta. Tubikemure nk'abagabo. Mwana. Tubikemure nk'abagabo manika. Tubikemure nk'abagabo bro. Ko mwana uje wumva ko imbaraga uzifite bro. Uza saba saba. Ukumva bubi utazazana saba saba. Nta mikino zibaga ziri hano. Utazazana saba saba. Utazazana saba saba. Utazazana saba saba bro. Ukumva ntabwo utsubye imbaraga. Narakuca bro. Bubi intambara narwanye. Ako mwana twazabisoza ubu nijye nawe. Sibyo? Twazabisoza nje nawe ubundi ukaja ukagaraka kuzana intuza kumanyoka. Ako bw'ubu wagabanya maremare. Bubi bubi tuzabishwanira. Urukumva bro. Nanje naje nsa gutya. Nje naje nsa gutya ariko nsakanda kwica mwana. Ntabwo nzi mwana. Ubwo abantu bazaza kandi ntabwo nzi mwana. Mwamufate ntamuhanyira. Mwamufate ntamuhanyira. Mwamunkize ntamwica. Witugumana n'isi marine za muri wenyine. Ugumane n'isi marine. Mwamunkize ntamwica. Ugumane n'isi marine. Namungiza ntamuhanyira. Namungiza ntamuhanyira. Birababaje. Namungiza ntamuhanyira. Namungiza. Nimwongera kumbona ndi gukina nawe nzabe ndimbwa. Ntabwo nzi mwana. Ntabwo nzi wowe. Mwafashe mugakiza aba bantu. Mwafashe. Mpabagara. Ntuzuramenyera bro. Buriya bakunjiza nakwishe. Nakurangije. Wakunjiza nakurangije bro. Buriya bakunjiza nakwishe bro. Nizajya rwane muri timu. Ukumva birangira aha ngaho. Muri timu. Rwari intebe. Ibasha. Kubira intebe. Wongera wibashe rwanya kunono. Birangira aha ngaho muri timu cyangwa kugura muri timu. Wongera wibashe birangira hano muri timu je nawe. Kubi. Kubi utamenyera. Ntabwo nzi impamvu. Utamenyera aho. Naje muri timu nje nawe ari wowe nzanye ariko guhera uyu munsi timu yawe ntizayigarukamo. Ngiye kumenya ubuzima bwanjye rero ntaraza nabagaho kandi kuza gukina ntimumpemba icyo ni icya mbere sibyo urukumva guhera uyu munsi nje nawe amasezerano ganje nawe yategarangira uyu munsi. No nasigara na timu nibwo yawe none. Ntabwo ujya nawe uza aho gukina bro.